dusome mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka kugira ngo tuza gushimangira kiriya gice dusanganywe cyangwa se kiri ku nsanganyamatsiko yacu. Luka 17 umurongo wa 20 n'uwa 21. Luka 17 umurongo wa 20 n'uwa 21. Tujya kongera gusoma mu Bikolosayi. Bakolosayi igice cya mbere umurongo wa 13. Kolosayi 1 umurongo wa 13. Tujya gusoreza ahandi mu Baroma cya gice dufite igice cya 14 umurongo wa 17 n'uwa 18. Luka igice cya 17 uriya murongo wa 20 n'uwa 20 n'umwumva uko havuga. Abafarisayo baramubaza bati ubwami bw'Imana buzaza ryari? Arabasubiza ati ubwami bw'Imana ntibuzaza ku mugaragaro, kandi ntibazavuga bati dore ngubu cyangwa bati nguburiya, kuko ubwami bw'Imana buri hagati muri mwe. Kuko ubwami bw'Imana buri hagati muri mwe. Kuko ubwami bw'Imana buri hagati muri mwe. Abikolosayi igice ni cya mbere umurongo wa 13 haravuga ngo niwe wadukijije ubutware bw'umwijima akadukuramo akatujyana mu bwami bw'umwana we akunda. Akatujyana mu bwami bw'umwana we akunda. Abiroma cya gice cya 14 umurongo wa 17 n'uwa 18. Kuko ubwami bw'Imana atari ukurya no kunywa, ahubwo ari ubwo gukiranuka n'amahoro no kwishimira mu mwuka wera, ukorera Kristo atyo abanezeza Imana kandi ashimwa n'abantu. Amen. Nimunyemere duhoberane turambuye ibiganza. Mubinyeganyeze mbarebe n'ukuri. Mubinyeganyeze cyane. Haleluya. Imana ibaho umugisha. Abawushaka Imana ibaho umugisha. Muzamurijwe Imana ibaho umugisha. Munarambuye n'ibiganza Imana ibaho umugisha. Murakoze rwose. Amazina yanjye nitwa Irihose Mariko, ariko musanzwe munzi. Pastor mu kiruhuko kizabukuru muri itorero ryacu ryiza rya Methodiste Libre mu Rwanda. Barizwa muri conference yacu ya Kigali muri paruwase ya Gisozi ubuntu Imayange mu Bugesera. Ubundi nsanzwe ndi wa hano ni mu rugo, muri nkora mutima zanjye, muri abavandimwe, muri abana, muri ababyeyi. Reka ndongere mvuga ngo Imana ibaho umugisha. Bitewe nuko umwanya wacu ari muto kandi mbinginge bana banjye, uzaririmbire mu ijambo, usengere mu ijambo, uzayoborwe n'ijambo, nushaka gukura uzite ku ijambo. Imyaka tumaze kitubeshejeho ni ijambo. Iyo tutaza kugira ijambo twamenye ni ukuri nje ngeze mu Rwanda mba naraguye burundu, ariko cyagiye kingarura natana kikangarura ni ijambo ry'Imana. Ababyumvise haleluya. Maze mbinginge mu mwanya w'ijambo muze mubiha agaciro. Tufite ijambo badusabye kuganiraho rivuga ngo imibereho y'abari mu bwami bw'Imana. Imibereho ni ijambo rinini rigari rinini cyane. Imibereho, imiterere yabo, abarimo uko basa, ikibatunga, intambara barwana, uko bazinesha. Imibereho ni ijambo rinini cyane. Imibereho y'abari mu bwami bw'Imana. Banze babwire ku bwami hariho ubwami bubiri. Hari ubwami bwa Satani, hakaba n'ubwami bw'Imana. Niyo mami ari hano ku isi. Ubwami bwa Satani n'imikorere yabwo n'ubwami bw'Imana nayo mama abiri. Iyo utari muri bumwe ntiwabura mu bundi. Icyo cyo ucyumve neza. Utari mu bw'Imana ntiwabura kuba mu bwa Satani, ariko kandi iyo wabaye mu bw'Imana uba wavuye mu bwa Satani. Ababyumvise haleluya. Nayo mami abiri ariho. Kugira ngo tubone uko twinjira mu mibereho, reka tubanze turebe ubwami.
ubwami bw'Imana twibaze ngo niki kandi buri hehe. Icya kabiri tuje kuvuga ibiranga bari muri ubwo bwami, iyo mibereho irangwa n'indangagaciro zo muri bwo. Ariko ndaravuga ubwo bwami bw'Imana, reka mbabwire ko burimo ibyiciro bitatu. Ubwami bw'Imana barya bose bize ishuri rya Bibiliya, namwe mutabyize mu byumvireho, ababyize bo barabizi. Hari ubwami bw'Imana muri iki gihe, hari ubwami bw'Imana ingoma y'imyaka 1000 iyo Kristo azimana n'itorero. Nusoma ibyahishuriwe Yohana igice cya 19 umurongo wa 4, ngo Kristo azaza kwimana n'itorero imyaka 1000, ubwitwa ubwami bw'Imana ku ngoma y'imyaka 1000. Hakaba n'ubwami bw'Imana bw'iteka ryose, ijuru rishya n'ijuru yavuyeho, n'iyi si tubona haje ijuru rishya n'isi nshya ibyo abakiranutsi bazabamo, bwitwa ubwami bw'iteka ryose. Ubwami bw'Imana rero wabushize hamwe, ubwami muri iki gihe, ubwami bw'ingoma y'imyaka 1000 n'ubwami bw'iteka ryose. Icyo tugiye kuganira twebwe n'ubwami bw'Imana muri iki gihe. Ababyumvise haleluya. Ubwami bw'Imana muri iki gihe nibwo tugiye kuganira. Iyo abantu bavuga ubwami, icyambere ubwami ni ahantu umwami ayobora. Yavuga ubwami niba ari igihugu, ubwami bunaka ni igihugu umwami ayobora. Haba hari igihugu, haba hariho umwami. Icya gatatu haba hari ibendera y'ubwami. Icya kane haba hari ingabo zirwanira ubwo bwami zinaburinda. Icya gatanu haba hari amafaranga akoreshwa muri ubwo bwami, bugakunda bukitwa ubwami kuko bufite ibyangombwa byose byuzuye. N'ubwami bw'Imana hano ku isi nuko niko bumeze. Ubwami bw'Imana kugira ngo bizumve, ni ahantu Imana ifite icyicaro cyayo, ubuyobozi bwayo. Imana ifite amategeko y'igihugu cye, Imana ifite ibendera y'igihugu, Imana ifite abasirikari bakirwanira, Imana ifite n'amafaranga yo muri icyo gihugu cyayo. Icyo gihugu nicyo ngiye kubaganiriza, tuvuga ngo ubwami bw'Imana mu gihe cyacu. Ubwo bwami buri hehe? Tuganire tutaramane. Ubwami bw'Imana iyo twiga hano, twasomye amagambo abafarisayo babajije Yesu, barabwira ngo ubwami bwawe buzaza ryari? Arabwira ngo ubwami bw'Imana ntibuzaza ku mugaragaro ngo bavuge ngo nguburiya cyangwa ngubu. Bazavuga aravuga ngo kuko ubwo bwami bw'Imana buri hagati muri mwebwe. Itorero rya Kristo mwumviki aho riri hose ku isi ni mu bwami bw'Imana. Itorero rya Kristo niryo bwami bw'Imana. Nubaza ubwami bw'Imana, itorero rya Kristo mu moko ataramwe, mu madini atandukanye ku isi yose, nibwo bwami bw'Imana. Paulo yandikira Abikolosayi cya gice cya mbere umurongo wa 13, aravuga ngo yadukuye mu butware bw'umwijima. Harya batubwiye ngo bari muri Kristo Yesu bahindutse ibyaremwe bishya. Barya bakiriye Kristo bose, Imana yabakuye mu butware bw'umwijima bwa Satani, Imana irabazamura ibashyira mu bwami bw'umwana wayo akunda. Ubwo bwami ni itorero rya Kristo ku isi. Ababyumvise haleluya. Yesu niwe mwami waryo. Indirimbo 198 mu ndirimbo zo gushimisha. Igitero cya kabiri kiravanga itorero ni rimwe mu moko ataramwe, umwami waryo numwe riramusangira. Ifunguro ni rimwe ritunga abaryo bose, bashima izina ry'uwo mucunguzi, bashima izina ryiza ry'uwo mucunguzi. Itorero rya Kristo, Kristo niwe mwami waryo. Idarapo yarwo, ibendera y'ubwo bwami n'umusaraba. Nuririmba indirimbo ya 435 mu ndirimbo zo gushimisha. Haravuga ngo muze mwese abakijijwe, abazinutswe iby'isi, nimwikorera umusaraba niwo ubaneshereza. Refure yayo ikavuga ngo umusaraba niwo bendera ryacu twebwe abakijijwe, twemeye n'isoni zawo niwo tuneshereza.
ababyumvise haleluya. Idarapo yerekana ubutsinzi. Oh, rashara gro de prile gro rashara de praile gro ya de kile gro de pri. Umusaraba. Abikolosayi 2:14-15 bavuga ngo ahanagura urwandiko rw'imihango rwaturegaga arudukuzaho kurubamba ku musaraba. Kandi amaze kunyaga abatwara n'abafite ubushobozi abahemura ku mugaragaro abivuga hejuru kubwo musaraba. Ababyumvise haleluya. Idarapo y'ubwo bwami n'umusaraba. Ingabo zirwanira muri ubwo bwami ziturinda n'abamarayika. Numvise inshuti yanjye Frederic yavuze ati ingabo zo mu ijuru abo tutabona bari hano, kandi ibyo ni ukuri. Abaheburayo igice cya mbere murongo wa 14. Abaheburayo igice cya mbere murongo wa 14 haravuga ngo abamarayika ni imyuka Imana yohereza gufasha abazaragwa agakiza. Muri Bibiliya ijambo ry'Imana yavuga ngo abamarayika ni ingabo zirwanira abazaragwa agakiza. Reka mbabwire abamarayika uburyo bagira imbaraga. Njyewe umubyeyi wanje beje mwamumvaga Mariyamu yajaga kwiyerekwa kwe kwabaga mu buryo butatu. Hari igihe yakurebaga ukagira ngo ukora kureba kwarerekwe bikurimo, cyangwa agasa n'uri kusinzira Imana iri kimwereka, cyangwa agasa n'uwapfuye akamara iminsi 3 akamara iminsi 4 twakinza asa n'uwapfuye. Nabimenye uko yazagamera 7:5 niho nabimenye, sinarinzi ko ari uko azamera. Naguze uburingiti nari umutayeri kuva 6-7 kugeza 7-6 nadoza amakositime rwose umutayeri imyaka 10 ndoto. Ndagenda ngo uburingiti bwanje musigira mama ahekabera njya Baraka kuja kudoda. Pasiteri warahazi iyo nagiye ngarutse nza gufata uburingiti bwanje ngo nzamuke nzi wanje hitwaga mu Bibogobogo, sanga mama yagiye mwiyerekwa. Umva kameme numva ni mama. Ndakingura ndinjira inzu nda plafo yari ifite, sanga yabwiseguye yararamye amaso ye mbona yarerembuye ngo mukoreho. Umutima urambwira ngo mama yapfuye. Mukozeho numva umutima ntutera, koraho numva arakonje. Umutima urambwira ngo mama yapfuye. Kiriko nibaza ibyo niba ukundi wigeze kuja mwiyerekwa hashira iminsi 3 abantu baje impaka zo kumushyingura ngo agaruka niyerekwa muhagarara imbere yavuga ibyawe ukiruka. Ndavuga ndi no kwerekwa nza gukora bwa buringiti yari yiseguye ngo mukureho. Niba muzi uko inkuba izikubita kurya mwumva numvise inkubikubita ndasimbuka ndabusiga. Ngeze hanze ndaranganya amaso se ko mbona abandi bari ko bagenda batumvishije iyo nkuba. Narunguruka kugira ngo ndebe iyo nkubi imbushije sinayibona ndabusiga. Ndatabwo nari ngiye iwanje twajaga mu giterane ngarutse nje kumusohoza araseka ngo ariko mwana wanje uzi gusimbuka ntingahore. Ntiwarambonaga kandi wapfuye atari ko burya wahunze iki. Ndambwe ntawubwo mbwira yankuba yari nkubise. Arambwira ngo burya wankoragaho umubiri wanje nsa naho ari nka kurya kuruhu umwite uraho. Abamarayika 2 twari turi kumwe baravuga ngo buriya kwarumva ko ari mama we. Ati baravugana ngo bagukubite ngusabira imbabazi. Baravuga ngo reka bagukange begura amababa gahoro ngo bagire batya mbona urasimbutse. Haleluya. Beguye amababa gahoro ngo bagire batya mbona urasimbutse basigara baseka gahoro. Arambwira ngo nukuri nje sinigeze numva. Yo ati mwana wanje buryo bakubita cyane uba waraguye aho ndinumvise ari inkuba yakubise. Reka mbabwirike ngiki itorero aho uri itorero rya Kristo mu wawe ni mu itorero rya Kristo. Aho ugenda itorero ubwami bw'Imana buri muri mwebwe. Ingabo ziturinze n'abamarayika ababyumvise haleluya. Marayika umwe yakubise 185 bya Senekeribu. Nusoma ubuhanuzi bwa Yesaya igice cya 37
umurongo wa 36 Senakeribu n'ibihumbi 185 by'abasirikare aje gutera Abisirayeli ku ngoma ya Hezekiya. Hezekiya asenga Imana. Imana yohereza marayika umwe tiyohereje babiri umwe araza ngo abanyuremo ibihumbi 185 bagwa ku musozi nta wigeze yeguka. Senakeribu bavamo yiruka. Reka nongere kubwire ngo ukurinze wowe ubana nawe arusha bose imbaraga abaguteye ibwoba. Ababyumvise haleluya. Reka shimangirire negeze kujana n'umugabo umuvuga butumwa aho tuje gusura mama sengamenye ko agira ubwoba. Ari umuvuga butumwa ukomeye kabisa nahaza atinya barozi. Yaza kuryama agasenga yamara gusenga akazana ibisafuriya agashiramo amabuye akabyegeka ku rugi akazana icumu n'umuhoro akabishira iruhande rw'igitanda ngo nibanyeganyeza urugi bibomborane yumve. Amen. Nashatse kukubwira ngo muri ubwo bwami bwa Kristo turimo ingabo ziturinze ntizinyeganyezwa takiza kizikanga. Aratuganirira rero yazaga kugera ku ijambo ryerekeye nyiri bwite yarebaga handi. Aravuga ati hari umuntu nabonye naratangaye hatagasenga Imana yaza kuryama akazana ibisafuye agashyiramo amabuye akegeka ku rugi iruhande rwe afite umupanga n'icumu. Uwo mugabo twatwegera ankoraho atubona njyewe. Imana iramuseka irambwira ngo urebe uburyo barinzwe. Burya usenga uza kuryama ngo akabona ikintu gisa nikiguteruye kikagushyira hejuru ya plafo hasi. Aravuga ngo hari abaza barara abarozi ntibashobora kuhagera. Icyo ni kimwe. Icya kabiri ati kubitugu byanyu by'abakristo niba mama ubundi ko mbakoraho mwuka byaramwe. Aravuga ngo agenda abamarayika babiri kubitugu umwe ruruhande ubundi ari muri ry'iburyo. Buryo uririmba amakorasi wumva uyaririmba mu mutima ngo bakarebana bagaseka. Wabutekereza ijambo ry'Imana bakarebana bagaseka. Waza kuryama umaze gusenga ngo bagasimbuka bagahuza ibirenge byabo bakagutwikiriza amababa. Aravuga ngo urebe bari yabarinzwe kuriya ariko ntibazi imbaraga zibarinda. Ababyumvise haleluya. Ingabo zirinda ubwami bwacu n'abamarayika. Naho amafaranga akoreshwa muri ubwo bwami ni ukwizera. Konte yacu kuryo umwanditsi w'Abaheburayo yavuze ngo umukiranutsi wanje azabeshwaho no kwizera. Imana niryabwiye Habakuki. Pawulo abibwira itorero ry'i Roma igice cya mbere umurongo wa 18. Umwanditsi w'Abaheburayo igice cyacu mu murongo wa 38 aravuga ngo umukiranutsi wanje isi nihinduka ibintu bigacika amapfa gatera umukiranutsi wanje azabeshwaho no kwizera. Ababyumvise haleluya. Imirimo yacu tuyikora mu kwizera, gahunda zacu zikagenda mu kwizera, imirimo yacu n'ibindi byose n'imishinga yacu iyoborwe no kwizera. Naho amategeko y'ubwami bwacu twarayaganiriye hano rya jambo ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Yohana cyagice cya 13 umurongo wa 34-35. Ndabaye itegeko rishya ngo mukundane nkuko nabakunze abariko namwe mukundana ibyo nibyo bose bazabamenyeraho ko muri abigishwa banje nimwakundana. Ubwo nibwo bwami turimo, ubwami bw'Imana n'itorero rya Kristo ku isi. Mu madini atandukanye yizera Yesu nibwo bwami bwe. Yesu niwe mwami. Ingabo ziturwanira n'abamarayika. Amafaranga dukoresha no kwizera. Itegeko ryacu tugenderaho muri ubwo bwami ni urukundo, kandi ibyo nitubigumamo
turi muri buriya bwami. Reka nongere kubwire ngo ubwo bwami ari iwawe aho uri mu rugo, uze wicara uvuge ngo ndi mu bwami bw'Imana. Aho ugenda uvuge ngo ndi mu bwami bw'Imana. Niwicara mu modoka ugenda wumve ngo ndi mu bwami bw'Imana. Niwicara mu ndege uvuga ngo ndi mu bwami bw'Imana. Aho uzaba uri mu mirimo ndi mu bwami bw'Imana. Ntimuzavuga ngo buriya, ubwo bwami buri hagati muri twebwe. Ababyumvise haleluya. Turi abana b'ubwami, turi mu bwami. Iki twinjizamo ni ijambo ry'Imana mwakabyaramwe, ijambo ry'Imana. Zizere Yesu, ijambo ry'Imana nuryakira ukaryumva ukarimira mu buzima bwawe, iryo rizaritwinjiza muri Kristo, kuko ijambo ni Kristo, Kristo ni ijambo, iryo ritwinjizamo. Taravuga biriya biranga, mumbabare mvuga umuvugo wa Bibiliya, nongere nguvuge ndawukumbuye. Numvise muvuga amagambo ndaryoherwa. Natambagiye amataba mbenguka mu mpinga y'umusozi, nibwo ngo bitanye n'igitabo mu gitaramo. Ubwo babukindashye numva giteruye amagambo gisesekaza ibigwi byacu biteye bitya. Nitwa Bibiliya yera kuko nibimba mu ndari byera igitabo cy'Imana. Ndi inkuba y'umujyanama nakubitiye Satani mu bikombe, ibikanu bikabanira mu marembo. None urugo ntashyemo arugira umwishwa ngarugira umubyara. Bibiliya yera igitabo cy'Imana. Haleluya. Ndinga bitagomba igisonga nakubitiye urupfu mu matorero, bene gukizwa bati turanesheje, urupfu kuri twe n'inyungu si igihombo. Bibiliya uzasome, Bibiliya uzayitunga. Ndi igitabo giteye neza kandi kidahenda, ukiguza kizi. Umubwirwa n'udutwenga agendana inzira yose, bati yaracyanganyikiwe nacombetse kuri cyaje y'Umwuka Wera. Ababyumvise haleluya. Uzatindane Bibiliya, uzagume muri Bibiliya we. Ijambo ry'Imana ihoraho ritubera ibyo kurya bye, nizo mbaraga zo gufasha umukristo mu rugendo. Ngikiza kidukomereza muri ubwo bwami. Uzagume mu ijambo ry'Imana, tugume mu ijambo ry'Imana tugeze mu gihe cyo gupfa. Ibindi byose ni amatiku. Uzagume mu ijambo we, uzagume mu ijambo we, uzagume mu ijambo we, uzagume mu ijambo. Ndinga bitagomba igisonga iyi uzayiteho, uzayiteho, uzayiteho. Uzakomeze wite ku ijambo ry'Imana. Reka mvuge indangagaciro ibiranga bari muri bure imibereho yabo. Nabiganiriye namwe kenshi kubisubiramo ntibindambira. Paulo yandikira Abiroma, itorero ry'iro muri kapitale, aravuga ngo ubwami bw'Imana ntibureberwa mu byo kurya. Barya n'uburara ukabwirirwa, ntibivuze ko utari mu bwami. Abantu nibagutuka bakakugambanira bakakwanga, ntibivuze ko utari mu bwami. Imana izayemera ko n'ibyo byose bibaho. Aravuga ngo ubwami bw'Imana si ukurya no kunywa, ahubwo burangwa n'ibintu bitatu bikomeye. Icyambere aravuga ngo nubwo gukiranuka. Niba kwanga uzakiranuke, niba kugambanira uzakiranuke, niba gutuka uzakiranuke, umugore ntago uhinduka uzakiranuke, umugabo wawe ntago uhinduka uzakiranuke. Mu bibazo uzahura nabyo uzakomeza gukiranuka, niko Yesu yabwiye itorero ry'Simuruna igice cya 2 umurongo wa 10. Aravuga ngo uje ukiranuka uzageze kugupfa, nanjye nzaguha ikamba ry'ubugingo. Uzakomeze gukiranuka, uzaba inyangamugayo we. Magambo yawe uzaba inyangamugayo, mu migambi yawe uzaba inyangamugayo, mu ntambara uzahura nazo uzaba inyangamugayo. Tugate gukiranuka kwa, uzakomeze gukiranuka kwa. Kayobu wavuze ngo gukiranuka kwanjye ndagukomeje, ntabwo nzakurekura, ntacyo umutima wanjye uzanshinja kiriho. Uzakomeze gukiranuka kwawe. Gukiranuka niko kuranga abari mu bwami bw'Imana imibereho yabo, kuko biranga kuko bari muri Kristo. Urwandiko rwa 2 rwa Bikorinto 5 umurongo wa 21, kuko utigeze kumenya icyaha Imana yamuhinduye icyaha ku bwacu, kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Ababyumvise haleluya, abo turi kumwe haleluya, murebe ino mbarebe haleluya. Muzarangwa no gukiranuka, uzaririmba ukiranuka, uzavuga ubutumwa ukiranuka, uzayobora ukiranuka, uzahimbaza Imana uyiramye, ijoro ribona ukiranuka. Ibyo nibyo biranga imibereho y'abari mu bwami bw'Imana, n'abakiranutsi. Abapagani nibakugambanira bazavuga ngo
nubwo twakora ibindi uriya we ntiyabijyamo. Muzarangwe no gukiranuka aho uzagenda hose. Icya kabiri kibaranga na amahoro no mu gihe cy'akarengane. Amahoro no mu gihe cy'akarengane bagendana amahoro, buzuye amahoro, basenderewe mu amahoro no mu gihe cy'akarengane buzuye amahoro. Niyo ndangagaciro ya kabiri avuze ngo no gukiranuka. Icya kabiri na amahoro, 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 amahoro. Nibaze gusoma igitabo cyanditswe n'uriya Billy Graham kivuga ngo kugirana amahoro n'Imana arabango no gusinzirira mu miraba. Kugirana amahoro no gusinzirira mu miraba. Ayo miraba iri kivumbuka abandi bikanga ariko ugasinzira. Atanga urugero arabango mu ntambara ya kabiri y'isi muri Ocean Atlantique, inyanja yitwa Atlantique, ubwato bwa kijyambere abantu bari barimo bahunga bukubitwa n'umutego gisasu hasokamo no nayavanze abaye magambo abiri. Oya, harimo imiraba ya miraba iri kikubita ibintu byose bafite mu bwato babiroha babiroha mu nyanja. None abantu bose bararira. Hakaba harimo agakobwa ko karisinzirira. Umama aragahindukirana ati mama we wowe urasinziriye turimo dupfa. Nta bwoba. Ukareguka karamaza ngo papa arimo. Undi atarimo rwose. Ni wari utwaye ubwo bwato. Arambwira ngo ubwo papa arimo nta kibazo. Arasinzira. Ngo bambuke tabaza wa mudamu ngo wa wundi wavuze ngo hari bibazo n'uwuhe. Papa iyo arimo nta kibazo. Maze aravuga ngo muri inyanja ari yose imiraba ari myinshi abantu bavuze induru. Aravuga ngo ariko bari mu bwami bw'Imana abari muri Kristo kuko ari we muyobora wacu basinzirira mu miraba. Ababyumvise haleluya. Uzagenda n'amahoro. Uzabe mu mahoro we. Abantu ko barashakira amahoro hirya no hino ariko hadatanga amahoro. Iyi ndirimbo ndayikunda nivuze kenshi reka nogere nisubiremo. Yayindi 123 muzo gushimisha. Yesu niwe musambonyemo amahoro nifuzaga. Najyaga nyashaka sinyabone ngasuhuza umutima iteka. None ni Yesu mpaza wenyine. Nta n'irindi zina nemera kuko ubugingo n'umunezero bibonerwa muri we. Hari amariba menshi abantu bari kubajyamo bakibwira ngo harimo amahoro ariko bagerayo ntihari amahoro. Hari amariba y'ingo kumva Imana yanyubakira urugo n'ukuri si bibi ariko hari abayageramo amazi agakama ibibazo bikaba ibibazo yamariba akabatenguha. Hari abasenga bashaka akazi Imana ikakabaha kandi bibwira ko ari amahoro azaboneka bagerayo agahungabana. Hari abavuga ngo Imana ifashe kuri banki bazamba amafaranga mbona umutahe bamara kuyabona nyuma bagahomba bibwiraga kuko bagiye kubona amahoro. Nibyo bari barimo bigiye gutezwa icyamunara. Najaga njya kwiriba ry'iyi si mfite inyota nyinshi cyane nabangiye kunywa agakama ubwo nkayabura nkiyeba mundagatangira kwicuza nk'iyo nza kubimenya. Igitero cya nyuma kiraba ngo nuzuye agahinda n'ubwihebe mbuze ibyo niringiraga byose byandengushye maze amaso yanjye arahumuka ndakureba Yesu ndanyurwa. Ababyumvise haleluya. Mu rugo byanze mu kazi byanze inshuti zaguhindutse uzasinzirire abari muri ubu bwami barangwana amahoro buzuye amahoro basendereye amahoro kuko umwami w'amahoro abarimo bose utanga amahoro ni Yesu abarimo. Ikigeretseho Yesu mahoro ari mu buzima bwabo muri ubu bwami bw'Imana turimo aryo torero rya Kristo. Ikibaranga haba mu byago no makuba ntibavuze induru nk'abandi bari mu mahoro. Imibereho yabo ya nyuma umunezero wabo ushingiye mu mwuka wera. Niko bavuze ngo no kwishimira
mu mwuka. Ubwami bw'Imana si ubwo kurya no kunywa, ahubwo nubwo gukiranuka n'amahoro no kwishimira mu mwuka wera. Umunezero bagendana no mwuka wera. Nubwo ibintu byose byahinduka, bazahorana ibyishimo, kuko Pawulo avuze ngo mujye mwishimira umwami wacu iminsi yose. Yewe nongeye kwivuga nimwishime, ineza yanyu imenywe n'abantu bose. Umwami wacu ari bugufi. Mu rugo nibicika, uzakomeza umunezero uwo mugakiza. Kora mutima zanje, iminota bampaye nyuma yaho ngo twinjire mu kuramya no guhimbaza ubwami bw'Imana n'itorero rya Kristo kwese. Abakristo bose bakiriye Yesu bari muri ubwo bwami. Umwami wacu ni Kristo urimo. Ibendera y'ubwami bwacu n'umusaraba wa Kristo werekana intsinzi. Ingabo ziturwanira tezigaragara, ziruta biriya byose wikanga n'abamarayika. Itegeko ry'ubwami bwacu n'urukundo, niwuzura inzangano n'ibindi no gusebanya, uzaba uriko wica amategeko y'ubwami bwacu. Kandi amafaranga dukoresha, ubutunzi tugendana, no kwizera gukingura amarembo yose, uzabikomeze. Nubikomeza indangagaciro z'ubu bwami bwacu, uzagendane gukiranuka mu bibazo byose, mu ndambara zose, mu ngorane zose. Uzakomeze gukiranuka nubwo watakaza ibindi, uzakomeze gukiranuka. Uzakomeze gukiranuka. Isi kwange, uzakomeze gukiranuka. Icyongeyeho, uzagendere mu mahoro atangwa na Yesu, ariyo wimika mu buzima bwawe. Ikigeretse kuri ibyo, uzabe mu munezero w'umwuka wera. Uzemerera umwuka wera yuzura ubuzima bwawe. Azare mu munezero aho induru ziriko zivuga. Azare mu munezero aho wahindutswe ibintu byose byahindutse. Azakurema mu munezero, kandi uwo munezero tuzawaka. Uzavuga ufite none no mu gihe kizaza. Imana ibaho umugisha. Imana ibaho umugisha. Imana ibaho umugisha. Reka nkubaze, uribona uri muri ubwo bwami? Cyangwa uri mu kubona ugoswe n'ibibazo gusa mu rugo iwawe, mu kazi kawe, amaganya ugendana, uyibona muri ubwo bwami? Cyangwa uri hanze yabwo? Urarwana nk'abapagani, uragambana nk'abapagani, urangana nk'abapagani, urasebanya nk'abapagani, uri mu kuja mu bapfumu nk'umupagani? Uri mu bwami cyangwa uri hanze yabwo? Dufite abantu benshi bari mu rusengero batari muri ubu bwami. Wamutunga urutoki yahita kwereka ko ataburimo, ko atanabuzi, agahita guhinduka avuga ngo waribeshye. Ese uburimo cyangwa uri hanze yabwo? Imirimo ukora n'ubucuruzi bwawe, aho ni buri mu mwijima, mu mibereho y'abapagani, biri mu bwami bw'Imana, bitegekwa n'amategeko y'ubwami bw'Imana, cyangwa uri hanze yabwo? Imibereho yawe irangwa no gukiranuka uhereye mu wawe, ukazamuka ko ari mu bwami bw'Imana bureberwa no mu iteraniro rusange. Ese mu wawe hari amahoro? Wamamaza amahoro, ucuruza amahoro mu wawe? Icyo wimakaje ni amahoro? Cyangwa waremye ibisenya amahoro, byangiza amahoro, na n'uyu munsi muri ubwo bwami iyo mibereho ikaba itarimo? Ese ibyishimo byawe nibyo mu mwuka wera, cyangwa nibifatika gusa mu gihe bikozweho? Ayo mahoro mu mwuka wera aho ntahita yoyoka agasiruka asa n'abandi bose? Nyamuneka wakabyarawe, niba wari hanze y'ayo mahoro, ukaba uri hanze y'ubu bwami, icyatumye riteraniro ribaho ni uko kubwira ngo garuka mu bwami. Wibuka aho wavuye ukagwa, wihane, ugaruke ube muri ubu bwami. Imana tubone muri ubu bwami, yadukoye mu butware bw'umwijima, dusubireyo tube mu bwami bw'umwana we akunda.